Aha rero ni ku Nzozi TV 1. Urakora subscribe, ukore share, ukore like, maze nurangiza utange igitekerezo cyawe. Aha rero turi ni i Karemi mu ijoro ryo kuwa 31 bishyira iya mbere, ni ijoro rya Bunani. Batahaga iyi rond-point ya fontaine iri gucira amazi, ni nka za zindi Kigali ujya ubona. Aha rero nubwo babikoraga bari bazi ko M23 ishobora kubavamiya, ariko baje kurangiza bahavuye amahoro. Ubwo rero turagaruka uburyo Karemi rwose ari umujyi mwiza. Iyi rond-point yo muri uyu mujyi ni rond-point yuje uburanga, yuje ubuziranenge. Ariko si icyo gusa cya Karemi. Karemi irakize, ikungahaye ku mabuye y'agaciro. Ibiri munsi y'ubutaka byo ni byinshi, umutungo karemano munsi y'ubutaka. Aha rero ni ahantu M23 irwaye uko uzi umuntu arwara igisebe cy'umufunzo. Ahangaha Karemi M23 iraharwaye ku mbaraga utakumva. Ikiguzi cyose yatanga ariko ikahabona, M23 irahakeneye. Niyo mpamvu rero na leta nayo yafashe ingabo zari zaje ari umusada muri Uvira, igahita izohereza Karemi, kuko yatekerezaga ko M23 ishobora guhita igana muri ibyo bice, kuko igisata cy'iperereza cyari cyagaragaje ko M23 ihakeneye. Noneho umusada wose bawohereza Karemi. Niyo mpamvu rero hariya muri za Masisi ingabo za FARDC ziri kuharasa amabombe, ziharashisha amadrone zahawe n'Abashinwa. Amadrone y'Abarusiya ubu, y'Abashinwa ubu niyo ari kuhatwika hariya muri Masisi, ngo bagambiriye guhashya M23. M23 rero kuri iyi nshuro urabona ko yageramiwe, yaziwe. Hano rero M23 irasaba kuba makini kandi kongera imbaraga, ubwenge n'ubushishozi ku rugamba, naho bitabaye ibyo M23 ishobora kuza gutsindwa. Ubwo rero ahangaha icyo tugira inama M23, cyangwa se icyo tuvuga, ni uko M23 izi ubwenge yakora amantuze, amatekinike ari stratégique mu buryo bwose bushoboka. Karemi rero ni ibindi bice nanone biri stratégique ku ngabo za M23 cyangwa se iza FARDC. Niyo mpamvu bose bagomba kuhasabanira amagara. Ubwo rero ubu urakora subscribe, ukore share, ukore like, maze ukomeze utange igitekerezo cyawe. Aha Karemi rero hahuruje amahanga, hahuruje icyo bita Abatanzania n'Abarundi ndetse n'Abakongomani. Tanzania yavuze ati: "Ntago rirema, ntago rirema, ntago dushobora kwemera duturana na M23, ntidushobora kwemera M23 twegera." Niyo mpamvu Tanzania yamaze gutegura délégation ya gisirikare iza guhura n'igisirikare cya Kongo n'Abarundi, noneho bakareba uburyo Karemi yasekirizwa, kuko ngo ntabwo ngo hariya ni ku mupaka, kandi koko ni ku mupaka wa Tanzania. Bakavuga ati: "Rero twebwe ntabwo twakwemera duturana na M23." Niyo mpamvu no muri Tanzania byakomeje gukukara, aho bafatije icyemezo cyo kwirukana abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari muri Tanzania. Kandi murabizi, Tanzania ntago icana imbizi n'umuntu wese wavuga Ikinyarwanda. Niho rero usanga bafashe umwanzuro wo kuvuga ngo bakore ibarura ry'abantu bari muri Tanzania bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo rero kuba uri Umukongomani noneho ukaba uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ukaba utuye muri Tanzania, byo ni akarusho, ni ibyago ku banyagihugu cyangwa se ku baturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda aho muri Tanzania. Niyo mpamvu rero Tanzania yashyizeho iyo ntuze, iyo gahunda yo kwandika abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Ubwo rero birashoboka ko Tanzania ishobora gufata umwanzuro wo kwirukana abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari muri Tanzania. Ubwoba ni bwose rero ku bantu bariyo, ubwoba ni bwose ku bantu bari muri Tanzania. Rwose Imana ibafashe kandi ibarinde. So ubwo rero iyo nama yahuje Abatanzania n'Abarundi n'Abakongomani ni inama ishaka gufata imyanzuro ikakaye mu buryo ngo ikiguzi cyose cyashoboka, aho Tanzania yabwiye Tshisekedi ati: "Umaze gutorerwa kujya mu kanama k'umutekano ka ONU, ubwo rero nawe ugomba kukabyaza umusaruro, aba bantu ugatangira ukabarasa." Niyo mpamvu wumva rero batangiye kurasa muri Masisi bakoresheje amadrone y'Abashinwa, ubu mo harashya, bahatwitse. Hamwe n'ibyo rero uragomba gukora subscribe, ukoresha, ukora like, maze utange igitekerezo cyawe. Hano rero tukiri ku Nzozi TV 1, turakubwira ngo dufashe rwose tubashe kuba ubukombe kandi twaguke turenge n'imbibi z'igihugu, tugere henshi. Ni nta kindi tugusaba, ni ugukora subscribe no gukurikirana video zacu. Aha ni ku Nzozi TV 1, urakora subscribe, ukoresha, ukora like, maze utange igitekerezo cyawe. Ciao ciao.